Kureba hano, umugabo uciye ku bana bari gufata videwo, telefone yamufashe videwo hano muri MI6, bahita babona ko hari umuntu kamera zifashe kandi bashakaga. Rebe hakuno, hari akana k'agahaka gahari do, Celeste. High priority fear alert. Je hakuno, Celeste. We have a retinal match. Uyu muntu turabona amaso ye, afite amaso y'undi muntu bimacinga. Oyev. Bamwita Timuri Chelmov. The high value target. One Ni igipimo twashakaga kurusha ibindi, ashinjwa ko yaturikije ambasade yacu Algeria. yo muri Algeria. Nyagasani, sasa umugabo hano bafashe kuri kamera, ndagira ngo urebe filime witonze, aka kantu kataza kubacika. Umugabo bafashe kuri kamera, umugabo wacu twabonye, babonye ko ngo yigeze guturitsa ambasade ya leta y'Abongereza yari iri muri Algeria. Imboni z'amaso ye zije zihura n'iz'uwo mugabo, ariko turebye neza umugabo nanone frame cyangwa se système ya Thea iri kwerekana ntabwo ari we mugabo twe tuzi. Ni uko wenda urebeye ku ruhande wabona ari we, ariko twe si we Filled tuzi. with similar atrocities. Location? Ari ahagana hehe? Location? Norway. Outer Ari muri Stornoway. Hebrides, Scotland. Outer Hebrides muri Scotland. Sending satellites now. Reka tuyishyireho satellite dukururire neza turebe. Paris assault team. Ekipe yacu ya gisirikare iri aho hafi, iri ahagana, assault team. Alpha. Alpha. Send them. Niyo kipe ihari, muyoherezeyo, muyoherezeyo ijya guhiga uriya mugabo. Uyu mugabo ngo yaturikije.